Mumeze neza. Abantu benshi bakomeje kumbaza ngo uri buririmbe. Yego kweri nari mwe kuba ndi hano. Nkabaha urukundo nk'urwo mwangaragarije muza hano, sibyo? Ndabakunda cyane ku buryo ibintu mushaka ari byo bigiye kuba. Nta kibazo na kimwe nshaka kwiteza. Akani kakanya tubagezaho amakuru acukumbuye kandi mutasanga andi nk'uko bisanzwe. Icyo usabwa gusa ni ukora subscribe no gukora kuri inzogera kugira ngo amakuru yacu ujye uyabonera ku gihe. Mumaze iminsi mutwandikira muri benshi mutubaza niba ntacyo tuzi cyangwa twacukumbura ku kibazo cy'umuhanzi Bruce Melody wafungiwe mu gihugu cy'u Burundi, aho yari yagiye agomba gukora ibitaramo bibiri ku itariki ya kabiri n'iya gatatu z'uku kwezi kwa cyenda Nzeri. Mwatugaragarije ko mwifuza ko twajya tuvuga ku bindi bitari politiki igihe bihari. Twarabumvise tukaba tugiye kubabwira ukuri kose kwihisha inyuma y'iki kibazo. Nk'uko twatangiye tubivuga, umuhanzi Tahiwacu Bruce wamamaye mu muziki nka Bruce Melody yagombaga gukora ibitaramo bibiri mu gihugu cy'u Burundi ku itariki ya kabiri n'iya gatatu z'uku kwezi kwa cyenda. Akihagera yakiriwe neza, ariko ubwo yerekezaga kuri hoteli ye ahita atabwa amaboko y'inzego z'umutekano. Yafashe ashinjwa kwambura tuse umwe mu bakiri b'Abarundi ngo ujye utegura ibitaramo wari warigeze kumutumira mu gitaramo muri 2018, ariko ntajyeyo kubera impamvu z'umutekano. Twibutse ko muri iyo minsi umubano w'u Rwanda n'u Burundi wari uri mu tubazo dukomeye. Ubwo Tuse yamenyaga ko Bruce Melody agiye gutaramira i Burundi, yatanze ikirego ko yamuririye amafaranga 2,000,000 by'amadolari. Ubwo ni ukuvuga miliyoni zirenga 2 z'amafaranga y'u Rwanda ubwo yamutumiraga mu gitaramo ntaze, ndetse agasaba ko uyu muhanzi yishyura miliyoni 30 z'amarundi yakoresheje ategura iki gitaramo. Ubwo Bruce Melody yabazwaga, yemeye ko ayo madolari 2,000,000 ayemera, ariko ko yandi bavuga atayazi. Ati niba ari ibyo mwakoranye na manager wa mbere njye sinabimenye. Mu by'ukuri izi miliyoni 30 z'amarundi ngira ngo ni nk'15,000,000 by'amadolari y'Amanyamerika. Ese iki kibazo cyatangiye ryari? Ninde uri mu kuri, ninde uri mu makosa? Rwiyemezamirimo w'Umurundi witwa Tuse yifuje gutumira Bruce Melody kubera ukuntu umuziki we abantu baho bawukunda. Yavuganye na Melody muri 2018, bumvikana ko azajya gucuranga i Burundi. Melody yasabye ko bamuha avansi y'amadolari 2,000,000 andi akaza yamuhageze i Burundi. Abantu bo hafi ya Tuse twashoboye kuvugana nabo batubwiye ko Bruce Melody yifuje ko bayohereza. Tuse ngo amubwira ko yifuza ko yaza bagahura akayamwihera kuko yifuzaga ko bagirana amasezerano yanditse. Ayo mafaranga rero igihe cyarageze, Bruce Melody ajya ku mupaka w'Akanyaru, Tuse amuha amafaranga bagirana amasezerano. Muri ayo masezerano hari harimo ikintu kimwe gikomeye Tuse yarambirijeho. Ni ingingo yagiraga iti: nyuma y'avance Bruce Melody ntashobora kugira ikindi gitaramo akora i Burundi mbere y'iki batabyumvikanyeho. Muhumve neza, ni ipfundo ry'ikibazo. Ubwo Bruce Melody atashoboraga kujya i Burundi muri 2018, yumvikanye na Tuse ko nta kibazo avance ayihamana, noneho amahoro yazagaruka, ikibazo hagati y'ibihugu kibonewe igisubizo, akazajya gukora cya gitaramo. Aho amahoro aziye, Bruce Melody hagati aho nawe wari umaze gukura muri muzika, ntiyashakaga kubahiriza aya masezerano
kuko harimo no kuba yarazamutse mu ntera ugereranyije n'igihe yari yasinyiye ayo masezerano. Ku ruhande rwa Tuse ngo bagerageje kumwaka n'aya mafaranga y'avansi bari baramuhaye, birananirana ngo baranasuzugurwa bikomeye. Ubwo Bruce Melody yasabwaga kujya i Burundi muri biriya bitaramo, yumvaga nta kibazo kizabaho. N'abamutumiye ntibabitindaho, kuko ukurikije amategeko y'u Burundi, kiriya kibazo cyari cyararengeje imyaka itatu kitararegerwa, byari byarashaje. Aha rero niho haje ingufu za ruswa ku ruhande rwa Tuse, kuko yashoboye kuregera icyaha cyarengeje igihe, anasaba ko umuntu si icyaha cyashoboraga guhita gifungisha umuntu. Nubwo icyaha cyari cyarashaje, Bruce Melody nawe ntiyabyitwayemo neza, kuko niwe wishe amasezerano bitamuturutseho nk'uko abivuga, bikaba bisobanura ko yagombaga gusubiza avansi yahawe. Ngarutse ku bahanzi bo mu Rwanda bamaze iminsi barira ngo baramburwa. Mu by'ukuri ni uko bamenyereye gukora nta masezerano yanditse, babambura bakabura aho bahera. Aha rero na Bruce Melody yaguye mu mutego wo kudaha agaciro amasezerano yasinyiye. Ibi byamuviriyemo gucibwa amafaranga menshi, kuko iyo wishe amasezerano ukurega bikamutera igihombo, hari igihe ubutabera bukwishyuza bukonyaho n'impozamarira bitewe n'igihe kiba gishize akwirukaho. Ikigaragara ni uko Tuse akoresheje amafaranga afite, yakoresheje inzego mu gushaka kwereka Bruce Melody uwo ari we, ngo bitewe n'uburyo yagiye amusuzugura iyo yamwishyuzaga nk'uko umwe mu bantu be ba hafi yabitubwiye. Nyuma yo kwishyura amafaranga atari make, yashoboye gukora igitaramo cya mbere ejo ku itariki ya kabiri, umunsi yafunguweho, ndetse n'igisigaye ngo kikaba kizaba. Kuri benshi bababajwe n'uburyo umusitari Melody yafashwe nabi Burundi, mufite ukuri kuko si iby'amategeko y'u Burundi ateganya. Ku rundi ruhande, abahanzi bacu bakwiriye kujya bubahiriza amasezerano basinye, bakongeraho no kujya bagirana amasezerano n'abo bagiye gukorana igihe cyose, niba bashaka kubahwa no kujya bishyurwa. Ntibyumvikana ukuntu ajya kuri afishi y'abazagira uruhare mu bitaramo ataragirana amasezerano yanditse n'abazabikora, ngo bavugane kuri avanse n'uburyo bazabona amasigaye mbere yo kuririmba cyangwa na nyuma, ariko biri mu nyandiko. Twihanganishije Bruce Melody, ariko nka Madina nkanamugira inama yo guhindura manager, kuko ntawe afite niba ntacyo yumva mu masezerano baba bagiranye n'abantu. Mu kwisobanura kwe, yasobanuraga ko niba hari andi yatanzwe we ntayo yabonye, kandi ko manager we yahindutse atabimenye. Njye nari Madina Umutesi nk'ibisanzwe, mukomeze mukore subscribe, mukora no kuri iyo nzogera kugira ngo amakuru yacu mujye muyabonera ku gihe.